nakoze inyandiko mvugo inyandiko mvugo ifatira umutungo wimukanwa wa Denet Transport Limited mu rwego rwo kurangiza urubanza miliyoni 2,500 nizo zabaye intandaro y'igwatirwa ry'imitungo ya kampani itwara abantu n'ibintu yitwa Denet Transport ayino mitungo yari iherereye mu mudugudu wa Rutoki mu kagari ka Karugira mu murenge wa Kigarama mu karere ka Kicukiro intandaro zibi n'amasezerano y'imikoranire bagiranye na Nzeyimana Jean Baptiste nk'uko abisobanura ngo byo kwikorera intebe zagombaga gushyirwa mu bigo by'amashuri yarangiza gukora aka kazi ngo yajya kwishyuza bakirengagiza amasezerano bagiranye ibyatumye yiyambaza ubutabera no kampani yapatanye akazi mu kigo cyitwa IPRS Kicukiro eto Kicukiro muri 2020 ko gutwara intebe z'amashuri igihe bubakaga ibigo by'amashuri aba rero bafite kampani yo y'amajipe imodoka zitwara abagenzi barahamagara avuga ati usanzwe utwarira imizigo ariko dufite akazi ko gutwara imizigo kandi twebwe ntabwo tubimenyereye kwakaguka gakora karangira ukishyuza tukishyuza tugakoraho ayacu nawe ugafata yawe numva nta kibazo kadasanzwe dukora baranyirika amasezerano bagiranye akazi ndaharibuka ateye nsanga bapatanye gutwara fuso trip imwe ku 75 baranga ati twebwe bitewe n'impapuro n'amafagitire tuzatanga we tuzagomba 50 tubigirana amasezerano ibyo bintu tumaze kubijyana amasezerano akazi ndagakora kararangira gahagaze 2,950,000 barambwira ati rero kari akazi twe ntabwo tugashobora nk'amafaranga wowe waragakoze aho gakoze harahari twebwe icyo twagusaba ni kimwe nk'uko amabwiriza ya rwiyemezamirimo amera urajya gusinyisha ku mukiriya wacu agusinyire ko biri clear aguhe clearance y'uko akazi karangiye none utuzanire fagitire hano utwishyuze nsubiye ku mukiriya kugira ngo ansinyire havutse nk'ikibazo urumva njye nishyuzaga 2,950,000 umukiriya aravuga ati imizigo ya nyuma ntabwo yigeze yuzura imodoka bafata trip zimwe barazifatanya izari trip 59 zirahomba zinduka 55 ahinduka 2,550,000 aba ariyo masezerano nabo tugenderaho wa mukiri aransinyira IPRS maze kumusinyishaho bantegeka no gusinyisha abashoferi bandi nakodesheje kugira ngo hatazagira ikibazo kizagaruka hano kuri Denet cyangwa kuri IPRS cy'umuntu wishyuza ko atahembwe ati genda utegereze amafaranga arajya kuri banki mbaha konti za beka ukwezi kurashira ukundi kurashira nahamagara CEO ntanyitaba nahamagara manager director yitwa Abumye Mire ntanyitabe Nzeyimana Jean Baptiste akomeza avuga ko impamvu yamboye amafaranga ngahari nari uko bitwaje icyo bari cyo ndetse akanavuga ko ngo yizeye ubutabera bw'u Rwanda haramutse yagize undi wamuhohotera yakwiyambaza ubutabera n'ubusanzwe nahamagara ati jyewe urakina n'umusirikare ati wowe uzamenya bukina nabo nkavuga se ndakina nabo narakoze noneho njyewe iyi ndebye nkabona ko habayeho kuntera ubwoba no kunganga kwanga kunyishyura ku bwende nuko ubushobozi babufite 2,500,000 ku bantu bafite amajipe ku bantu bakora ku bantu batahagaze gukora nageze nubwo mbasaba nti mumi make make niyo banyishyura 200 aba yararangiye singiye ko kugeza kuri isaha kuba leta impaye abayobozi bakaza kundangiriza urubanza njye birame ikindi kizere cy'uko n'ibindi byose nzagira ikintu cyose cyose nzagira nzaca mu buyobozi kandi kizakemuka ku ruhande rw'ubuyobozi bwa Denet Transport birinze kugira icyo badutangariza batubwira ko tugomba kuvugana n'ubunganira mu buryo bw'amategeko aricyo cyatumye duhamagara ubunganira mu mategeko uvuga ko yikorera ku giti cye mu ijwi rye avuga ko ngo hari urubanza rwari rukiburanwa ngo kuba baje gufatira imitungo ya kampani babibona nko kubahohotera niswa Nizigimana Twitter njyewe ni legal advisor wa kampani ntabwo ndi mwese uri mu rugaga rwabo uze kureba neza ababuranye ntabwo ari ba nyiri kampani n'uwatsinzwe si uwo nguwo n'urubanza ntabwo rutandukanye ni rumwe rwose kiburanwa n'ikintu kimwe kubyo biri cyarimo akavuyo icyo gihe rero umufatiriye we uramureka agakora icyo itegeko rivuga kuko arabihanirwa iyo yakoze amakosa ntabwo twatera induru ninde uri mukuri ninde utari mukuri ntabwo ari byo icyo gihe rero byiza ni uko dutegereza icyo urukiko ruvuga hanyuma bakabona gucuza mu bikorwa ariko ubwo ngubwo barushira mu bikorwa uko bimeze ntabwo bikuyeho ko
tutatsindwa n'urwo rukiko rwategeka rugashirwa mu bikorwa. Maître Simugomwa Janvier umuhesha w'inkiko w'umwuga wagiye kugwatira imitungo ya Zenet Transport akomeza avuga icyo ashingiraho mu kugwatira iyi mitungo. Urubanza rurangizwe tekaje mu ruzi batanze ikirego cyitwa gusubisha mu rubanza ingingo nshya. Itegeko riteganya ko gusubisha mu rubanza ingingo nshya ntabwo rubuza kurangizwa keretse byemejwe n'urukiko. Ubwo rero bagiye mu rukiko basaba ko urubanza rwahagarara kurangizwa, urukiko rwemeza ko urubanza rurangizwa. Sinumva rero ukuntu twahagarika irangizwa ry'urubanza urukiko rwaremeje ko rurangizwa ku bwanjye ukurikije amategeko. Aha kandi yaboneyeho gutangaza ko haramutse hatabonetse ubwishyu mu byagwatiriwe bazakomeza guhiga bukware ahari imitungo ya Zenet Transport, ubundi nayo ikaba yatezwa cyamunara mu rwego rwo kugira ngo uwo babereyemo umwenda abe yakwishyurwa. Icyo gihe dukomeza gushakisha umutungo w'uwishyuzwa cyane ko urubanza ntabwo rusaza. Tugiye kuriteganya yuko ibyo umuntu atunze ni ingwate y'ababereyemo umwenda, ubwo tuzakomeza gushakisha imitungo ya Zenet. Ikindi nakongeraho wenda navuze nuko mu rubanza turangizwa harimo abantu babiri bishyuzwa. Hishyuzwa Nshimiyimana Eric Vito Ismail ku giti cye, hakishyurwa na Zenet Company ahagarariye, kuko umwanzuro ukiri kuvuga yuko bombi bafatanya kwishyura. Uyu muhesha w'inkiko akoze ibingo mu gihe n'ubusanzwe hari urubanza rw'ubujurire ruzaburanwa mu kwezi kwa karindwi, aho ngo iyi kampani yajuririye uyu mwanzuro wafashwe n'urukiko rwaciye uru rubanza. BTN TV mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi. Ni bamwe mu bagore bo mu mirenge itandukanye y'akarere ka Nyabihu bavuga ko babangamirwa no kuba abagabo babo babatererana ku bijyanye no guhahira ingo ndetse no kwita ku bana baba barabyaranye, ugasanga abo bagabo bakorera amafaranga ariko bakayamarira mu tubari ntibibuke guhahira ingo, bataha bakanakubita abagore babo, mbese ngo ugasanga abagore baragowe ari nabo bahahira ingo bonyine. Ni uguhaha, ni ukwihahira, buriya ntagutega ngo umugabo ngo araguhahira. Ubu ni ugutarasa, ukabyuka kare kare. Mbese ukuntu biba bimeze, umugore aragenda akajya gukora inoti y'igihumbi, umugabo nawe akaza kwirirwa aranywa, umugore ya noti y'igihumbi akagura ibijumba, umugabo yaza ati ibijumba ntabwo uba watetse ibijumba, bagahera aho bakagwana. Umugore umugabo aragendaga akirirwa ari kunywa yataha ubwo umugore imihini nyanje ubwanje nk'ubu naraye ku joro yari yanyweye yaraza arankubita ndari inyuma y'inzu. Ubu ngubu abagabo amafaranga bakorera bajyana mu nzoga, umugore rero nta kundi yabigenza nta n'uguhahira urugo. Ndarangiza amezi atanu aze nta n'icyo cyuma zanyo arayagiye gupagasa. Bamwe mu bagabo twaganiriye nabo baravuga ko hari bagenzi babo batuzuza inshingano zo gufatanya n'abagore babo gutunga ingo, ahubwo ugasanga amafaranga bakorera bayamarira mu tubari, ibintu bavuga ko bidakwiye. Hari abagabo bamwe usanga nyine bajya gukora bikarangira nta kintu bagejeje mu rugo. Uretse gusenga naho umugabo utujuje inshingano we ntabwo ari byo. Ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu buravuga ko kwigisha ari uguhozaho, hagati aho ngo bakaba bagiye gukomeza ubukangurambaga no kwigisha kugira ngo abashakanye bajye buzuzanya mu gutunga ingo zabo, kandi birinde icyo ari cyo cyose gishobora gukurura amakimbirane hagati yabo. Uyu ni Madame Mukanda Gisenga Antoinette, umuyobozi w'akarere ka Nyabihu. Nuko dushishikariza imiryango yose kubana mu buryo bwemewe n'amategeko yarasezeranye, kuko akenshi iyo yasezeranye burya ntabwo hakunda kuzamo ibintu bimeze nk'ibyo ngibyo. Ikindi hari inama umugoroba w'imiryango, nabwo dukomeza kugaruka ku bintu by'ababa bafite ingo zibanye mu buryo butari bwo, zibanye mu makimbirane, ndetse baba bari naho ngaho bamwe bakaganirizwa. Uretse kuba aba bagore bavuga ko abagabo babo babatererana ku bijyanye no guhahira ingo, baranavuga ko hari n'abagabo bamwe bigize ba ntibindeba bafite ingeso mbi zo guheruka batera inda abagore babo hanyuma bagaterera iyo ntibabiteho, yemwe ngo ntibazamenye n'igihe abana bavukiye. Hari nk'umugabo ushinzwe kubyara gusa akavuga nko gutera intanga gusa, ubundi akayitera ubundi akagenda bahukagira akazaheruka umwana ari munda no kuvuka akaba atamuzi. Ahubwo akazagaruka nyuma y'imyaka ibiri aje kongera gutera inda. Gaston Nirembere, BTN TV.
Aya namwe mazu y'uburiro agaragara mu centre y'ubucuruzi ya Rushakiho mu murenge wa Rushakiho mu karere ka Gicumbi mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda. Bamwe bagana amazu y'uburiro azwi nk'amaresitora bakenera amafunguro ahatunganyirizwa usanga binubira umwandu uhagaragara baterwa n'impungenge zo kuhakuriramo uburwayi nk'uko babivuga. Nashobora kugera nawe ubwawe gahita usubira inyuma utanariye cyane byo winjiye musanga umwanda uburimo ibyo bahata amagufwa ibiki byose usanga umwanda uburimo ukabije nashobora kugera nawe ubwawe gahita usubira inyuma utanariye restora akabaye bafite uko impamvu niba afashe isana akayigabura n'umugenzi ngeza kuyigabura mugenzi we agahitamo ya mazi yogeshejemo akareba akareba wa muntu wavuye hahantu agenda azayifataho kugira agacishamo ya mazi ubu nawe wumva yuko zanzoka zose zaba mu muzanye amufasha ingaruka yafata ikintu cy'intuza nyine cyo kuba nk'ahantu hari icyatuma uba muri nawe n'isi ni ibintu bibi bitakagombaga kurya ahantu warwara noneho impamvu zibitera nanone hakaba ki amikoro makeya mbese babyita gukorapaza nyine ngo arebe uko yaba ariko icya mbere n'inzoka inzoka nicyo cya mbere ikindi wenda ariko cyane inzoka nizo mbere yuko asanga yabaye mibi ni nko kwiyahura kurwara inzoka izwi inzoka zose. Abagana izi nzu zitunganya amafunguro bakomeza basaba abatunganya amafunguro kuba bagira isuku ku mafunguro batunganya ndetse banasukura aho bakorera. Cyagihe urwara inzoka zo mu nda ba nyine maresitora tubasaba kwivugurura bakagendana n'igihe ari nk'ibishoboka kubigendanya n'isuku basukura ahantu bakawenda n'ahadahomye neza bagahatera uturange kandi no hasi bakajya bitaho kubakontorora bakagira n'ikintu cyo kunagamo ya myanda ibyo ndetse nimba nk'umuntu ashinze resitora ngomba kuvuga ati njyewe nimba ashinze resitora ngomba kubahiriza ikintu cy'isuku kuko isuku niyo ya mbere mu bintu byose bibaho. Kuri iki kibazo ku murongo wa telefone twavuganye na Nzabonima Emmanuel umuyobozi w'akarere ka Gicumbi avuga ko bagiye gukora ubukangurambaga ku isuku kuri bene aba bafite aya maresitora. Ntagisigaye nuko komite z'isuku zikora haba ku karere haba no ku mirenge ndetse kumanuka noneho bakabagenzura nyine bijyana no kwigisha utabyubahirije ubona ari mu bushobozi we akaba yanacibwa amande akaba yanafungirwa kugeza abyujuje. Icyo tuzi cyo tujyanamo imbaraga nkeya bijyanye n'ubushobozi n'ibikenewe ariko icyitwa isuku kiragenda gifata umwanya nyine muri Gicumbi muri rusange turagenda tugerageza mu bukangurambaga turimo bwa muturanye ngira nkugire dufatanya nyine. Aba bagaragaza izi mbogamizi bashimangira ko iki kibazo kirushaho kugaragara mu minsi ibiri isoko rya Rushakiho ryaremye bitewe n'urujya n'uruza ruba ruhagaragara bituma n'isuku muri aya mazu atunganya amafunguro ikemangwa. Janvier Kamanzi, BTN TV, mu karere ka Gicumbi, mu Majyaruguru y'u Rwanda.